Mfite ukuri kwanjye, reka ngende ifungura politiki, azafungura mu buryo bwa politiki, nta n'ikibazo mfite. Ahubwo icyo nakubwira, mwankorera ubuvugizi ko merewe nabi kubera ubukene. None se urubanza mu mizi ntabwo uzaruburana? Umva, njye ndumva ntazaruburana, kuko ibintu byo mu Rwanda, umva, ntabwo ari ubutabera. Hano tubyita ubutareba. Niba wumvise nanabivuga ko nabisubiyemo kenshi, ntabwo nshobora guta umwanya wanjye. Yewe, ibintu nakoze ntabwo umutima wanjye ushinja. Urumva, ikibazo ni iki? Ni aka gatsiko umuntu ahanganye nako. Igihe kazajya down, ibintu byacu bizamenyekana. Dushobora kuzaba twaranapfuye, abuzukuru bakabibona. Sha, ibyo bintu nabimenyesha abandi bantu banjye. Nimero yawe niyo nashoboye kubona, niyo mpamvu nashobora kuburana. Nta butabera buri mu Rwanda.